Wari uzi ko gushima hahishwemo imbaraga iturinda amaganya, n'ubwihebe mu byago byirukana Satani akajya kure yawe. Jya wibuka gushimira imigisha wahawe. Wari uzi ko gushima hahishwemo imbaraga iturinda amaganya, n'ubwihebe mu byago byirukana Satani akajya kure yawe. Jya wibuka gushimira imigisha wahawe. Umwuka duhumeka gutera ku mutima bihora biyobowe n'ikiganza cy'Imana. Ibyisubiraniye mbese twabongira he? Himbazwa Mwami wacu kubw'urukundo rwawe. Umwuka duhumeka gutera ku mutima bihora biyobowe n'ikiganza cy'Imana. Igisubiraniye mbese twabongira he? Himbazwa Mwami wacu kubw'urukundo rwawe. Satani ntajya aseka ariko ajya amwenyura iyo abonye abakristo badashima Uwiteka. Icyo bita gusa ni ugusaba Uwiteka, ariko ntibashimira imigisha bahawe. Satani ntajya aseka ariko ajya amwenyura iyo abonye abakristo badashima Uwiteka. Icyo bita gusa ni ugusaba Uwiteka, ariko ntibashimira imigisha bahawe. Umwuka duhumeka gutera ku mutima bihora biyobowe n'ikiganza cy'Imana. Igisubiraniye mbese twabongira he? Himbazwa Mwami wacu kubw'urukundo rwawe. Umwuka duhumeka gutera ku mutima bihora biyobowe n'ikiganza cy'Imana. Igisubiraniye mbese twabongira he? Himbazwa Mwami wacu kubw'urukundo rwawe. Iyo babikirwa inkuru ko amatungo yanyazwe kandi ko abana 10 bose bamaze gupfa, ati shimwa Uwiteka ni wowe wabimpaye. Nubwo waba mu byago ujye ushima Uwiteka. Iyo babikirwa inkuru ko amatungo yanyazwe kandi ko abana 10 bose bamaze gupfa, ati shimwa Uwiteka ni wowe wabimpaye. Nubwo waba mu byago ujye ushima Uwiteka. Umwuka duhumeka gutera ku mutima bihora biyobowe n'ikiganza cy'Imana. Ibyisubiraniye mbese twabongira he? Himbazwa Mwami wacu kubw'urukundo rwawe. Umwuka duhumeka gutera ku mutima bihora biyobowe n'ikiganza cy'Imana. Igisubiraniye mbese twabongira he? Himbazwa Mwami wacu kubw'urukundo rwawe.